Kasongo mbona wewe songa libala kadusengere iri funguro kugira ngo Imana iriho umugisha kandi natwe turarirya iduha umugisha. Kadupfukame twubahe Uwiteka Nyiringabo dusenge Imana. Kasongo mbona wewe uri Imana mu isi no mu ijuru. Yego Mana. Warakoze utanze ibyo kurya. Yego Mana. Ibi biryo utanze reka ubihe umugisha, ubihumanure, ubitunganye. Uwiteka Nyiringabo aya mafunguro yabaye kudukomeza, yabaye kudushoboza, yabaye kuturwanirira. Uwiteka ubikore kwesha icubahiro. Uwiteka warabivuze, warabikoze, ukora imirimo n'ibitangaza abenshi babibuze, twe turabibonye. Habwa icubahiro mu isi no mu ijuru. Yahumanure aya mafunguro ubwo tugiye kubigenje n'uyu muvandimwe wanje mukuru wanje w'umusirikari. Ubihe umugisha Uwiteka, ubitunganye, ubishiremo imbaraga, twese dutunganirwe kugira ngo izina ryawe rikomeze rihabwe icubahiro. Uri Imana ishoboye byose rero, ntabwo ndavuga byinshi, ahubwo iri funguro Mana ubwo tugiye kurirya rigera mu nda neza, riturinde abadayimoni, riturinde imyuka mibi, riturinde satani, riturinde igisari kibi cyose. Uwiteka ubikora kwesha icubahiro. Iri funguro nari maze iminsi mu bihe by'iminsi ibiri ndikwiyiriza, rimba imbaraga mu nda, rikora imirimo mu nda, rimbindura, rimba imbaraga. N'uyu muvande cyangwa se uno murimo wanje umusirikari nawe rimuhe imbaraga, zina ryawe rihabwe icubahiro. Uri Imana ishoboye rero, utanze ibyo kujya Mana, abandi babibuze Mana, ariko twe turabibonye Mana. Himbazwa kandi ushigwe hejuru, gukora imirimo n'ibitangaza ni wowe ukora kandi ugahindura, ni wowe ukora imirimo n'ibitangaza. Iri funguro ubwo ngindi kurisengera uriho umugisha, n'abatari bo baho umugisha, twese muduha umugisha. Byose ngiye kubyaka nizeye, kugira ngo ukore imirimo, kugira ngo uhindure, kugira ngo bitange, kugira ngo bikore n'izina ryawe. Hindura Yesu, igaragaze, hindura Yesu n'izina rya Yesu. Amen. Hey!